Ngo yiba ushaka kurwanya nga sida, irinde ubusambanyi cyangwa ukoresha agakingirizo. Poro n'igitoro. Sida ni icyorezo kibi cyane. Sida ni icyorezo kibi cyane, gifata umubiri kikawuzambya. Niba ushaka kurwanya nga sida, irinde ubusambanyi cyangwa ukoresha agakingirizo. Poro n'igitoro. Poro ni igitoro, poro ni igitoro, ni ibiki ibyo? Ni ibiki? Ubwo ni nkaho navuze itasi nkayivuga mu rundi rurimi. Urwo rurimi ni uruhe? Nkaruhiniramo nyine, nanga kuyivuga. Igitoro urwanya sida. Ubwo ni piritasi. Ase bakwita ngo iki ubundi? Banyita Karekezi Vincent. Aka iby'ubuhanzi. Akubuhanzi se? Ak'ubuhanzi, hari igihe iyo ndi mu mujyi hano banyita Kamiliyoni. Ah, akarimbo ka Kamiliyoni uzi se? Akarimbo ka Kamiliyoni uzi? Ntabwo zose ndazizi. Waririmba akarimbo ka Kamiliyoni kamwe. Zagakoni k'abakobwa zose mba nzizi. Ngiyi nyine Kamiliyoni. Banza ushyiremo utwo, ntacyo ndumva. Erega maze n'igihe ndwaye rwose. Urwaye iki? Maze igihe nywa ibinini by'umugozi nyine, umugozi urawunywa. Windi kukumva. Oya, umugozi ntawe. Umugozi nyine umwe ufata umuntu agahita Ni meza. Umugozi? Ko ntawe nzi se? Yego, mwe mwarayibonye. Uramuzi? Ntabwo njya nzigana, kereka iyo ashatse ko ndi imuhira. Hari igihe ncuranga neza. Njye ntayo yaza. Ese nk'ubu indirimbo umuhanzi w'umunyarwanda ukunda ninde mu Rwanda? Njyewe najyaga Abandi ncuranga za birarugu, zindi ubwo nabo bamwe ngo ntabwo bari zikunda bayibona ifi kubera ikunda ko nabo amazi, bari nibyo uwa mbere. najyaga ncuranga. Uzi ukuntu ifi ikunda amazi, nanjye niko nkukunda yeba. Ni imiranzi acuranga. Uretse Imana yaremye hano Abandi ku raruguru isi, rero nabo ntabwo nta bari n'umwe bagira tu, ntabwo winakunze uretse babona impuzu. Uhoraho. Nzagukunda kugeza igihe inyenyeri zo hejuru None zose si babandi wari kuvuga zimanuka. warababonye? Aha. Erega njyewe nagenze Tanzania, nabaga Tanzania. N'igiswahili ubu urakivuga? Nahavuye ntarakimenya, ariko twahabaye imyaka myinshi. Abakobwa beza beza nibo batamba kwasa kwasa, urukundo ntirugurwa iwacu barutamba gusa. Abakobwa mukibyara mujye mucanga n'abahungu, iwacu inzoga zirashya zikabura imisore zinywa, urukundo ntirugurwa iwacu Urukundo barutamba ntirugurwa. gusa. Kosesa mwana nkunda, sikosesa mwana nkunda, reka nkubarire icyo umutima ugomba, siko nagomba yuko tubana. Abakobwa basigaye hasigaye inkweri kweri. Abakobwa mukibyara mujye mucanga n'abahungu, urukundo ntirugurwa ngo iwacu barutamba gusa. Ndugane mutuelle, ufate ingamba turwanye malariya, ufate ubuzima twiteze imbere. Ntacyo wakora dufite mutuelle. Haguruka munyarwanda, ugane mutuelle. Malariya ni indwara yewe ga munyarwanda. Haguruka munyarwanda, ugane mutuelle. Haguruka munyarwanda, ugane mutuelle. Haguruka ugane mutuelle, ufate ingamba turwanye malariya, ufate ubuzima twiteze imbere. Ntacyo wakora udafite mutuelle. Haguruka munyarwanda, ugane mutuelle. Madamu wawe, Imana ibafashe maze muzororoke, muzororoke maze mukwize imiryango. Iyizire shenge madamu wa Puresi, madamu wa Puresi nawe ni maso y'inyana. Icyo biyemeje ni ukubana neza, bakabana neza bimwe bya kivandimwe. Iyizire shenge madamu wa Puresi, madamu wa Puresi nawe ni maso y'inyana. Icyo biyemeje ni ukubana natwe, tukabana neza bimwe bya kivandimwe. Iyizire shenge madamu wa Puresi, madamu wa Puresi nawe ni maso y'inyana. Icyo biyemeje ni ukubana neza, tukabana neza bimwe bya kivandimwe.